Voy a ver si me puedo chivar hilo. Voy a payas, de grande, doctor André Kalamaga. Voy a ver si me puedo chivar hilo. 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 Abayobozi bahagarariye inzego z'umutekano ari polisi badahari n'ingabo abakuru bahagarariye amadini atandukanye abahagarariye amashuri na za kaminuza zitandukanye mu Rwanda ababyeyi n'inshuti z'abanyeshuri barangije amasomo namwe banyeshuri sinzi niba nakwita abanyeshuri nawe ta abanyeshuri ko mwarangije n'abita abahoze ari abanyeshuri muri PEAS kugira ngo nibyo nicyo bikwiye abahoze muri abanyeshuri mu PEAS kuko undi mukiri abanyeshuri mwarangije kugira ngo maze mbasuhuze muri aho bahoze babivuga ko bahagarariye nyakubahwa minisitiri w'uburezi muri uyu muhango umushyitsi mukuru niwe wari watumiwe kubera izindi nshingano amaze n'iminsi hanze y'igihugu ntabwo yashoboye kuba ari kumwe nawe akaba rero yaransabye kugira ngo nze ifatanye namwe muri uyu muhango muri ibi birori nkaba njyewe nk'uko babivuze nitwa Emmanuel Muvunyi undi umuyobozi mukuru w'inama nkuru y'amashuri makuru urundi rwego rwa leta rwemerera kaminuza n'amashuri makuru gutangira ruzemerera gutangiza porogaramu arizo zose ndetse rukurikirana kureba yuko ibyo kaminuza n'amashuri makuru bisabwa gukora baba barahera uburenganzira gukora babikora mu buryo bukwiye cyane cyane twibanda ko amashuri makuru na kaminuza bitanga uburezi bufite ireme nkaba rero murumva ko minisitiri w'uburezi atakoze ikosa ryewe wari ukwiriye kubandi bantu bose kugira ngo ndetse nanjye nkaba nishimye ko aryewe bahisemo kuko ni ibintu byanjye nanjye siko bimeze niyo ngira ngo yari kukwiyizira nanjye nari kuza iruhande ntaze nkakurikirana kuko nanjye nabonye gutumira birashimishije cyane ntarakomeza ariko nagira ngo wenda ukomeze gukurikirana mbona utuntu nakwita udushya nangwa umwihariko cyangwa se muri iyi minsi tuvuga ubudasa ubudasa nabonye hano muri PEAS n'umuhango njye kubuvuga ubudasa butatu uraza kumbwira niba nibeshye ubudasa bwa mbere nabonye nubwo dufite faculty ishingiye kuri theology ariko nabonye kaminuza ishingiye ku gukunda imana no kubaha imana ngira ngo bikubiye muri vision bivuga ngo vision ya PEAS is to be a reference university fostering knowledge development and research that are relevant to the society and inspired by Christian ethics and values. Icyo ni cyo cyane mashaka kujya mvuge. Ngira ngo ni ikintu cyiza mugomba tugomba twese kwishimira kuko nubwo wamenya kuba umwarimu w'umuhanga ushoboka umwarimu wa mbere babandi bahembye cyangwa se ukaba development experts twabonye nawe asukira n'ibindi mibare ibyo byose ariko nta ethics nta values zijyanye no gukunda imana no kubaha umuntu cyangwa umuntu kugira ngo n'ababumenyi ntacyo bakumarira ibyo kugira ngo turabizi sinatinya no kubivuga mu mateka yabaye muri iki gihugu kuko abishe abatutsi muri 1994 bamwe murabazi bamaze no kuva muri prison bamwe bari baracyarimo n'aba professionals bari barangije kaminuza bafite za lisansi
afite maîtrise ndetse n'abafite doctorat nabo turabazi kuba rero ushobora kubona ubumenyi n'ibindi byose bijyanye nabwo ukagira no kubaha imana kuko bijyanye n'imana bijyanye no gukunda umuntu no kubaha abanzemo umuntu yango bishop nibyo bahora batwigisha nyawo nakarusho dukwiye kwishimira ako ni nakise udasa ako ni agadasa kambere kandi kakabiri nabonye urimo nabwira ibintu nabonye nari nateguye kuvuga mbere hose ni uko uyu munsi twamaze kujya muri graduation ceremony zitandukanye ariko uyu munsi twakoresheje ururimi rw'ikinyarwanda ntabwo mubyishimiye MC yagerageje gusemura mu magambo make mu zindi ndimi ariko ururimi twakoresheje ni urw'ikinyarwanda kuko ni kaminuza iri mu Rwanda njye abona byo narabibajije ndimo nzadabaze se turaza kuvuga mu kinyarwanda mu cyongereza mu ki bati turavuga mu kinyarwanda niko gahunda imeze nawe byashimishije rero ako niko udasabwa kabiri udasabwa gatatu sizi nawe muza kubwishimira nabwo ako nabonye tutanezerewe ubu udasabwa ubundi nabonye aho twishimye ibyo byatumye ncika intege cyane aho nari nicaye hariya impamvu twaje hano ubundi ni ukwishima nta kindi kuko ubundi ziriya mpapuro batanze n'abantu bose bazabyohereza nabo mukazaza bakabifata umunsi runaka aho nabo ni ibirori byo kwishima n'uburyo amabara ameze n'uburyo batatse n'ukuntu ameze hari umunsi wo kwishima kandi nakeka ko nituvana hano buri muntu mu rugo hari uyu munsi cyangwa ejo nawe uyu munsi hari gahunda yo kwishima iteganyijwe kuba rero batanze babahaye impamyabumenyi umaze imyaka yose uharanira urwanira ndetse bagatanga n'ibihembo ba mbere ndetse bakavuga amagambo meza tukagira n'abashyitsi beza cyane ariko tukabona abantu batishimye byanteye ikibazo gikomeye cyane nsaba yuko niba nibeshye kuri ubwo budasa saba ngo mufashe mukomere mu mashyi muvuze n'impundu wese mu izina rya nyakubahwa minisitiri w'uburezi no mu izina ryanjye nk'uko nababwiye nejejwe no kwifatanya namwe muri ibi birori byo gutanga impamyabumenyi inshuro ya gatanu mu banyeshuri barangije muri PIASS mu by'ukuri nk'uko nari mbivuze mu kanya ni umunsi wo kwishima no gushimira wenda abagira ngo bazishimire ubuyobozi bwa PIASS mu nzego zose ziko ubuyobozi bw'iyi nzego zose kuva kuri chancellor board aba members senate senior management faculty ndetse no kugera kuri nzego z'abanyeshuri z'ubuyobozi n'abakozi n'abatandukanye kubera yuko mwashyize imbaraga kugira ngo tugere kuri uyu munsi tubone umusaruro turiho twishimira uyu munsi abashaka no gushimira abanyeshuri k'umwihariko abari abanyeshuri yambaye mvugo turiho turayikosora kuko ubu ngubu muri graduates mbere babitaga graduands icyongereza ariko ubu mwitwa graduates ubu utambutse hariyo unyuze mu mujyi wa Huye hariya ni ukuvuga ko wigaga mu ishuri rya PIASS ntabwo uri umunyeshuri muri PIASS kuva uyu munsi nyuma y'uko chancellor amaze kubitangaza ku mugaragaro ntabwo rero byari byoroshye niko nibaza kuko inzira murimo munyuramo kandi ndaza kuvuga impamvu nibaza ko mukiyirimo nubwo mufite aho mugeze ubu natwe twanyuzemo turabizi ntabwo byoroshye hari umuntu wavuze ngo ni ikibazo gihagije kuba uri umunyeshuri ntabwo ukeneye ikindi kibazo kuba uri umunyeshuri
And I will come tell you, listen, but it's a problem enough to be a student. You don't need that other problem. Yabyashobokaga umuntu witwa umunyeshuri bakamuhereza ibintu byose akeneye. Yakenera ibitabo akabibona, yakenera transport akayibona, yakenera ibyo ari byose biba bimukeneye mu ishuri. Bivuze iki rero? Bivuze ko kwiga nta kazi ni challenge, ni ikintu kitoroshye, kiba gifite challenges zitandukanye. Ariko noneho wakubitaho noneho izindi nshingano tuba dufite. Mwavuze ko bamwe mwiga mukuze mufite n'izindi nshingano, ari mu rugo, ari no ku kazi, ibyo bikarushaho no gukomera. Kuba rero mwararwanye iyo ntambara imyaka yose mumaze itandukanye, mukaba mugeze kuri uyu munsi, ngira ngo mukwiye gushimirwa, kandi numva mu izina rya Minisitiri w'Uburezi ngira ngo bashimire kuba mwarakoze ibishoboka byose kugira ngo mugere kuri kazi. Ari niyo mpamvu nabaje banenga kuki mutishimye koko, ko njyewe numvaga mwari mukwiriye kwishima, murishima. Ngira ngo no ku ruhande rwa leta n'ibyishimo, kuko nk'uko mubizi ngo bijya bivugwa ko iki gihugu cyacu gifite imitungo, yego, ariko umutungo wa mbere ukomeye n'abanyarwanda, kandi n'abanyarwanda bafite ubumenyi, babonye ubumenyi, bahawe ubumenyi ku rwego rushoboka rwose, bashobora gukoresha ubwo bumenyi kugira ngo bubake igihugu mu buryo butandukanye. Nyamuzi ko igihugu cyacu kihaye vision yuko gitera imbere, ndetse ngira ngo muzi icyo twese tuzi icyo twita vision 2020 na gahunda zose ziba zivamo zishaka kugira ngo tuzagere iyo vision aho ishaka ko tugera. Ariko ngira ngo mwarakurikiye kuko turimo tugera ku dusati za 2020 2020, harimo harakorwa noneho indi vision 2050. Icyo nzimo nababwira ni uko igamije ko muri 2025 u Rwanda ruba rugeze kuri high income country. High income country niyo mpamvu ujya mukurikira ni nk'ibihugu byo ku isi bigezeho nka South Korea n'ibindi bihugu byose ujye musoma bifite income per capita irenze ibihumbi 14,000 by'amadolari ku munyarwanda, ku muturage wabo. Ariko muri 2035 tukaba duteganya ko tuzaba tugeze kuri middle income country. So uru rugendo kugira ngo turugende neza nuko tuba tugeze aho ngaho. Ibyo uko iyi gahunda ya 2050 iteganya ni uko bishingiye ku burezi, kandi si uburezi bugarukira ku mashuri abanza n'ayisumbuye, ariko ku burezi bugera kuri kaminuza, aho dukura ubumenyi ushobora guhindura vuba vuba ibintu bitandukanye bijyanye n'iterambere twifuza. Kuba rero tubonye graduates bagera hafi 300 uyu munsi, ngira ngo ni igitego gihugu cyacu, kuko ni izindi mbaraga zije kongera kuzari zisanzwe kugira ngo twubake igihugu twerekeza muri ya ntumbero. Aba nabyo numva ari ibintu byo kwishimira, nk'uko nababwiye twakagombye kuba dufite impamvu yiswe ndende yo kwishimira muri uyu munsi. Abagira ngo nshime ngira ngo byavuzwe ibintu bitandukanye numvise bikorwa muri Pius, ari byo nabyo bituma tugera kuri uyu musaruro turimo twishimira. Icya mbere ni n'ubushakashatsi, nyaho batubwiye igikorwa kijyanye n'ubushakashatsi iyi kaminuza ikora. Nanyaho mbabwire ngo buriya kaminuza dukunze kwibaza yuko abenshi akenshi dukunze kwibaza yuko ari ikigo, ari ahantu higishirizwa. Ni ahantu higishirizwa ariko hagakora n'ubushakashatsi, kuko ubushakashatsi nibwo butuma habaho generation of knowledge, habaho kubona ubumenyi bushyashya. Buriya bumenyi mubona bwose ku isi, ibintu bishyashya mubona, innovation dutangaza twese, ni ubumenyi buvumburwa n'abantu nkatwe, kandi buvumburwa mu nzira yo gukora ubushakashatsi. Kaminuza rero ntabwo yigisha gusa, ntabwo ibamo kwiga no kwigisha, ibamo no gukora ubushakashatsi.
kuba rero hano hashirwa imbere ubushakashatsi ni ikintu cyiza cyane twakwishimira kugira ngo tunashimire na Pius ndetse no kurushaho ibivuye mu bushakashatsi ubundi birajugunywa bigasigara mu bitabo ariko niba bishobora gushyirwa mu bikorwa bikagerezwa abaturage cyane cyane bari hafi na kaminuza no kurengaho yabo nacyo nicyo kwishimira ikindi ngira ngo navuga nk'umuntu ukora muri cya kigo n'abakwiye gishinzwe kugenzura kaminuza nawe nagira ngo nshimire iyi kaminuza kubera ibijyanye n'ireme ry'uburezi kuko iyo dukora akazi gasanzwe dusura za kaminuza tugasuzuma ireme ry'uburezi uburyo bigisha amakuru y'ibintu nka bindi bitanu dukurikira cya mbere n'abarimu hataha abarimu ngira ngo babashimye uburyo bukwiye nanjye nifuza gushimira ntabwo kaminuza yabaho ntabwo banakwiga ntabwo kwiga kwabaho nta n'ubushakashatsi bwabaho abarimu bagomba kuba bahari bari mu byiciro bitandukanye barabizi harimo ba profesa hariho aba lecturer batandukanye muri qualifications zitandukanye mu mubare usabwa icyo ni icya mbere icya kabiri hagomba kubaho inyubako kuko ni ngombwa nazo hagomba kubaho ibindi bikoresho bitewe na porogaramu iyo ariyo hari za library ubu ngubu dusigaye dufata ibitabo byo wafata ugasoma hari na digital kuko ikoranabuhanga hakaba na laboratories aho biri ngombwa n'ibindi bikoresho byose hakaba no kwimenyereza ni components nayo dusaba kaminuza kuza mukicara mu ishuri mukarangiza ntabwo bibaha kwiga neza nibaza ariko abarangiza teoloji ubona n'umwanya wo kujya mu nsengero matorero mukabwiriza mukitoza bakaza bakareba uburyo mubwiriza bakabana n'amanota hari niko bimeze abarimu muri hehe abize education ni mwebwe nabonye muri benshi ngira ngo muzi ko urakoze muzi ko udashobora kurangiza udakoze bayita school practice internship muzahira iryo zina muyite school practice kuko ufite umwihariko internship ni izina rusange ku buri porogaramu yose nanjye nize ubwarimu ni mu gihe nigaga ubwarimu twagiye muri school practice kwimenyereza ishuri kuko niho uzajya kukwiga so ibintu nk'ibyo bitandukanye rero n'abandi development studies nyago murabigira nabyo ni ibintu byiza ngira ngo bishobora gutuma ireme rigerwaho mu audit yakozwe mu igenzura ryakozwe rero muri kaminuza n'amashuri makuru 27 mu gihugu umwaka ushize Pius yari rimwe mu mashuri makuru muri ayo mashuri muri 16 yagaragaweho ko akora neza nyamara mwarakurikiye hari ayagaragaweho ko ari hasi ya average ndetse tuyasaba yuko aba ahagaze akagira ibyo akosora mwarabikurikiye ndetse ahabwa n'igihe amezi 6 amwe ashobora kubikosora turayemerera arakomeza andi ntiyashoboye gukomeza nyamara yari mu nzira zo kuba yahagarikwa burundu kuko ikigamijwe ni uko abanyeshuri baba bigamo bagomba gusohoka bafite ibyo bagomba kuba bafite Pius rero ni rimwe mu mashuri makuru yakoze ariko nubwo tubivuze dutyo ngira ngo nk'uko bacyansi arabivuze haracyari cyarengeze ntabwo ibintu ari shyashya ngira ngo n'uhagarariye abanyeshuri yabivuze hari ibishobora kongera kunozwa ngira ngo banabivuze n'abayobozi mu masukuru ko n'urugendo ntabwo twavuga ngo twagezeyo hari ikeneye kunozwa icya mbere numva nasaba yuko ubuyobozi bwa Pius bashyiramo imbaraga ni mu barimu nk'uko nabivuze ko ari ingenzi kongera kurushaho ko bazamuka mu ntera y'amashuri ufite bachelors niba hari ufite masters akazamuka n'abafite doctorate bagakomeza no gukora research kuko umwarimu iyo adakomeje gushakashaka gukora ubushakashatsi agera akibagirwa n'ibyo yize
Alabana wali mwa wajama fuka jina kwa wali mwa wabizi ngo publish or perish. Nivu kwa wajikole shwana wali. So mkwelelo ufasha wali mwa kujina ngo muli kalite mkio wa shora kuhika alikunu mwari. Kuko uko tujira wanye shuli venshi kumwale wiyangira niko tuchenela na wali mwa jango warusha wa kubita onezi. Chaka wili njina unaina chibuzeho icho kurusha ho kunoza mikoranire na industry aho abanyeshuri barangiza bajya iyo bavuye hano industry ubu mvuze abatoye kuri mwe new industry ya industry ntabwo ari uruganda rukora icyari gusa mwebwe abatorero ni industry na abakristo abarimu industry ni ibyanjye n'uburezi bwo byose ari amashuri ari mu kwa aho bakorera programme ibintu byose byanjye n'uburezi n'uzarimo ba education administrators ukora policies byose aho bakora ku ministry y'uburezi bigo nka HEC byose ukagira internship n'abandi bakora development studies mu buri options zitandukanye. Iyo link rero izatuma ibyo twigisha hano birushaho kuba focused birushaho gutuma abasohoka barangije kwiga hano mu gihe cy'ubu n'ikizaza basohoka bafite ubumenyi kuko bujyanye n'isoko ry'umurimo. Kandi ngira ngo ni nacyo kibazo ubajije aba barangije amasomo uretse abasanzwe bafite akazi kwaba bazifite ikibazo mwumva mufite ubu ngubu wenda nicyo cyatumaga batanezerwa simbizi ni iki. Abenshi baravuga ngo akazi hanze aha ngaho ntikaboneka, siko bimeze? Abemera ko akazi kataboneka angari bandi hawe murakoze kubera icyo cyizere. Ariko cyo najyaga kuvuga nuko iyo kwigisha n'ubushakashatsi bikorwa muri kaminuza bihuje neza n'isoko ry'umurimo, noneho igihe mwiga mukiga ibintu bijyanye n'isoko ry'umurimo yahindukaho gatoya mu myigishirize, hahinduka karikiramu, hahinduka uburyo bwo kwigisha bukoresheje ikoranabuhanga nk'uko SoSchool yabikora, namwe mu myigishirize ukaba wabigejejeho kubavu iyo usohotse ntabwo uhura n'ikibazo mu isoko ry'umurimo. Nibyo nagerageza kuvuga. Ibyo rero turasaba yuko nabyo babishyiramo imbaraga gukoresha ikoranabuhanga kugira ngo mwabivuze. Ubu igihe tugezemo uretse ko buri muntu wese agomba kumenya ikoranabuhanga, nabonye mwatanze computers ni na sciences, ariko ahantu hose ko umunyeshuri urangije kuri kaminuza agiye gukora ikoranabuhanga noneho rigenda rizamuka buri gihe cyose, ntabwo bikiri ngo kumenya kwandika muri Word na Excel kuri computer. Ahubwo buri kazi kose ubu ngubu hafi yemona muri leta, ariko iyo ugiye gushaka isoko ushaka gukora isoko rye ryo kugura ibikoresho runaka n'ikoranabuhanga. Iyo tugiye kwishyura ikintu cyose cya leta ikoranabuhanga, buri kintu cyose ukora ubu ngubu n'ikoranabuhanga. Ubu na za ekivalanse dutanga muri HEC nyamu mwamaze kumenya ko abize hanze bashaka gukora diplome zabo tubashyirire muri ekivalanse gukoresha ikoranabuhanga. So ni ukugira ngo abanyeshuri bagire experience myigire mu bintu byose bakora bakoresha ikoranabuhanga, bityo nibasohoka bizaborohere fitting up muri labor market. Ibyo byose rero navugaga ni ibijyanye n'uko mwabivuze ireme ry'uburezi, nituba tubikoze tuzaba tugeze ku ireme ry'uburezi turimo tuvuga. Nagira ngo nsoze kuri mwebwe murangije ni ibintu nka bibiri nshaka kuvuga. Isabel nakivuzeho ko nubwo murangije icyiciro mugeze aho mugeze turimo twishima, ariko ni ngombwa mugitangira niko gendeze. You are just beginning. Hari uwavuze MC akoresha ijambo ngo education is a sea without borders, ariko ugiye kureba inyanja zose zigira aho zigarukira, ariko uburezi bwo nta boda ubumenyi nta boda bugira. Muzabwire umuhanga wavuze ngo njyewe nahagaritse ibintu byose maze kubimenya narangije. Aba profesa bari hano hari filosofa umwe niba ari Socrates niba ari Aristotle sinibuka muzamushake, icyo gihe muri gihe cyabo bari abantu bakomeye cyane. Muri iki gihe dufite abakuru b'ibihugu, dufite ba musenyeri, dufite n'abandi, ariko icyo gihe bari abafilosofi nibo bari bakomeye cyane
mujyaho kugisha inama nibo bavugaga ijambo mbehe bavuga rikijya hari abantu bashobora kuvuga ati nyakubaha filosofa uri umuntu w'umuhanga uzi muranye mva ba graduates hari bamwe ndabo batanye kugutangurikira baravuga ngo uri umuhanga turakubaha turamutumira iwa knowledgeable iwa aravuga rero ati kumenya ko uri umuhanga ni ukumenya ko ntacyo uzi icyo kintu sinzi niba cyumvikanye kuba umuhanga ni ukumenya ko ntacyo uzi abantu iyo bakora research aba professor hano barabizi bakoze research za doctorate n'izindi barakubwira bati ni ugushakisha ubumenyi knowledge discovery ukashaka ibintu utari uzi ubumenyi rero ntabwo buzarangira nta herezo bugira niba urangije ubu hashobora kuba impamvu ushobora kuruhuka ugakora ibindi ariko ntubiparike uvuge uti narangije nashoje ntabwo uzongera kwiga ndakwifuriza ko bitari inyanja reka gite ikirere ikirere aricyo cyaba limiti sinzi niba hari uzi limiti y'ikirere aho iri urazambwira njye nibaza ko ukwiye gushishikarira igihe cyose ubonye opportunity ugakomeza cyane cyane ko igihugu cyacu kigenda gikomeza kurushaho gutanga amahirwe y'abanyarwanda kwiga kuko uko nabivuze umutungo dufite ukomeye muri iki gihugu ni abantu kandi si abantu gusa bavutse bahari n'abantu bazima ariko bafite n'ubumenyi runaka kuba rero mubonye opportunity kugira ngo mugere kuri uru rwego turabashishikariza gukomeza nagira ngo ku rundi ruhande icya kabiri mbaba ari impungenge nubwo mutambwije ukuri ngo akazi wenda muragafite mwese ariko nkuko nababwiye urugendo rwa mbere rurarangiye ruba rufite aho ruva n'aho rugana n'amategeko yarwo n'icyerekezo nibaza ko ari na mpamvu twavuze ko dufite impamvu yo kwishima kuko twari turusubitse ariko mu gihe ugishaka akazi rero n'ibindi nabyo biratandukanye hari abashaka akazi ntibakabona ntabwo ukwiye gucika intege nayo mbibutse ko muri gahunda z'ireme by'uburezi tuvuga ndetse byanahindutse abarimu muri hano bigisha hari curriculum twita competence based curriculum yatangijwe mu mwaka wa 2016 ariko no muri kaminuza tayari twamaze kuyitangira ndetse tubashikaga kubikora aho kwigisha kugira ngo umuntu amenye ikintu ngo rimwe uteranyijeho rimwe ni kabiri gusa cyangwa se ngo niba ari geography tugashushanya ikarita y'u Rwanda tugashushanya ibiyaga birimo nangwa se tugashushanya uturere noneho tugashyiraho twakubaza ngo tubwire aka karere ni akahe aka ni akahe iyi ntara ni iyihe ukabisubiza ubu ni ubumenyi niko tubyita ariko ntibuhagije hari ngo tubwire muri aka karere umwihariko wako ni uwuhe ese ubukungu ibijyanye n'ubukungu muri aka karere ni ibihe ese wateza ute ngo ubukungu imbere ni ubumenyi rero bujyana n'ubushobozi na skills zindi zishobora gutuma ufite icyo wakora so ni intambwe ya kabiri nibaza ariko mu byo mwize bishobora kuba bitarimo byinshi cyane ariko n'ibyo byose birimo abize education babifite muri kategori yanyu n'abandi n'abandi ndetse iyo nibutse niyo ukora memoire ukora ubushakashatsi ikiba kigamijwe muri iryo somo ry'ubushakashatsi niyo mpamvu nta munyeshuri ushobora kubona ibyo mubonye adatsinze memoire atabonye ni ukugira ngo ugire iyo skill ya critical thinking ya problem solving ya knowledge generation izo ari zo skills nibaza yuko mukwiye kwihutira kwifashisha muri uru rugendo rwa kabiri navuga kuko mugomba gushakisha uburyo muhimba mugakreatinga byabyo bajya kuvuga mugashakisha mugakora innovation mugakreatinga mugahimba ibintu mukarema ibyo mushobora gukora byabateza imbere ndetse n'imiryango yanyu n'igihugu cyanyu reka sharing example imwe nigeze kumva nuko hari umunyeshuri wasohotse arangije graduation nk'ubu arasohoka yari mu gihugu kirimo abantu benshi bize ariko barabuze akazi aragenda ajya mu kigo mu ruganda rukora korogati murayizi korogati wa muti w'amenyo dukoresha iyo tuborosa
agezeyo arabwira ati ndasaba ko mumpakazi ntabwo bigeze bakakora advert ngo wasubmitinge nk'abandi we yaragiye ati ndashaka ko mumpakazi muri uru ruganda barabwira bati rero icya mbere ntabwo tugeze tugaragaza ko dukeneye umukozi hano washutse gusaba akazi hano ko tugeze tuvuga ko hari umukozi dukeneye barabwira ngo icya kabiri warangije ryari ati nibwo ntirangiza naragurageteze ejo bundi amwe ngo hari abagurageteze babaze imyaka ibiri itatu ine itanu babuze akazi wowe ukirangiza urumva hari iki watubarira tuhaye n'aka kazi wadukorera iki ko nta na egisipiriyensi ufite siko bajya bavuga yarababwiye ati njyewe ndagifite mumpe akazi muzakibona njya kubabwira uko byagenze ubuyobozi bwafashe umwanzuro bumpa akazi uwo musore wari ukirangiza araza cyagera mu byumweru bya mbere bibiri yabagiriye inama mwarimu abona iyo ugiye kuborosa iyo usunika umuti uwukura muri ka kantu kabamo umuti ka cibu kabamo umuti abantu bamaze iminsi baborosa abantu bamaze iminsi tumaze iminsi njyawe muribuka mbere habaga utu tube dufite umutwe umunwa mutoya twabaga dutoya ubu muzarebe niba mutarimo abyitegereje za tube zibamo korogati umunwa uko ubungana umunwa ni munini kera kabaga gatoya cyane araza arabwira ati rero atunagira ngo duhindure diyametere y'akaroso y'akatibe tubikure kuri kangahe tuyongere tuyikuremo kabiri hanyuma dukomeze tugurishe umuti w'amenyo reka mbabaze n'iyindi egisipiriyensi mukunze kugira nanjye ndayigira kandi mbikora ntabyitayeho iyo ngiye kuborosa mu gitondo mfata uburoso nkakanda mpereye ku ruhande rumwe nkakanda nkari nageze ku rundi ruhande kwari narurangira sinkunze gushyiraho hagati nangwa igice nkunze gukanda uburoso aho buhera twa tuntu tw'uturashingwa aho buhera kugeza aho burangirira nawe icyabaye ni iki rero ni uko ya bihevya y'abantu bakoresha uburoso yarakomeje nk'uko yabaga mbere ariko kuko umunwa wabaye munini umuti ugenda wabaye mwinshi umuti ugenda ku buroso wabaye mwinshi uzi ko utica nta n'ikibazo utwara uretse ko umara umwanya munini uborosa unagira hanyuma aho umuntu yakoreshaga tibe imwe n'amafamiye imwe mu byumweru bibiri baje kuyikoresha mu cyumweru kimwe uko irangiye bakajya gukora iki kugura indi kampani yagiye kubona ibona amafaranga ikura muri selizi akura mu muti ikora bikubyemo kabiri wa musore ababwira ngo nigena bizane cyagena ababwira ngo gukora bya bintu ngena bitewe mwari kuba mukomera amashyi iyo muba abantu bo kwishyura nagira ngo urwo rugero rubabere urugero rwiza hari n'undi numvise ejo bundi namukurikiye uri bugande yigiye muri kisi cyangwa se ari kisi ageze i bugande nyabona n'umugande acuruza imbuto arajyana imbuto mu biro by'abantu mwankorera kuko azi ko ntasohoka mu biro nageze mu biro ndakora paka nkarinda ntawe akazana imbuto yaravuze ati baratwigije ngo iyo ukoze ikintu nubwo cyari gisanzwe gikorwa ariko ukagikora mu buryo budasanzwe in a different way in a non innovative way ugatanga difference ntabwo wabura akazi barababwiye ngo akazi se akazi yagomba kubona agomba kubona ugaragara kuba mu ishuro icumi niko amabona nagira ngo rero ubumenyi mubaze iminsi mubona hano imyaka muzategereze ngo babahe akazi gusa niba utakabonye uzihindura akazi kubera ubumenyi wabonye nibaza ko arizo mpamba ebyiri nateganyije kubasigira kumva ko kwiga kutajya tukuranye learning is a life long process uriga kurinda ukora iki witaba imana ukiga icya kabiri muzategereze akazi abatabafite muzahanga akazi aba rero ngira ngo usohoreze hano nibaza ko nabarambiye cyane ariko nongera gushimira ubuyobozi bwa piyasi
bizeza kandi ndagira ngo nanabivuge imikoranire myiza musanzwe mufitanye n'ikigo nyobora yari myiza already ariko ko nifuza ko irushaho gukomeza kuba myiza twese tusengera umugozi umwe nongeye kubashimira mwese no kubifuriza gukomeza kwishima kandi baza yuko uko nabivuze muze gukomeza kwishima uyu munsi no kwishima murakoze cyane.